ubwihebe gusa urumva no mu buriri ntago byagenda neza ariko ni muze tubafashe tubahe iyo miti mukire mwongere mumere neza tubahe imiti yongera abasirikare tubahe imiti yongera imisemburo muraho muraho amakuru mumeze muti ndabashuhuje abanyakigali bagenzi banje ndabaramukije abo mu ntara ndabaramukije ndetse no hanze y'igihugu mwese mwese ndabaramukije diaspora nyarwanda ndabaramukije nje rero mu kiganiro mu minsi ishize twakoranye ibiganiro byinshi cyane bitandukanye none uyu munsi ndagarutse kugira ngo dukomezanye nabahaye ibiganiro byinshi bitandukanye nababwiye umugore mwiza mu buriri mbabwira umukobwa n'umuco nyarwanda kubihereranye no guca imyeyo mbabwira ku mupapa mwiza mu buriri umeze neza mu buriri none rero uyu munsi nje noneho ku kiganiro rusange ku bantu bose noneho nje kwibanda kubaganiriza kubihereranye n'ubuzima rusange ku ndwara zitandukanye tuvura indwara zitandukanye tuvura indwara zinyuranye tuvura ibintu byinshi cyane rero uyu munsi ndabona ndi bwibande ku basaza n'abakecuru ariko hari n'abantu nyine baba bafite izindi ndwara nabo zitandukanye nyamuneka uri bwiyumve afata akanimero kanje kambanze mbahereze nimero zanjye kuko abantu benshi barambyira ngo bakurikirane ikiganiro finaloma bikarangira hari ngira ngo yenda bidambiranye nimero ngo nkazitanga ninzi reka rero mbanze nkemura ikibazo cyanyu nimero zanjye ni 0789 47 736 339 cyangwa se 0789 50 48 98 ikiganiro cyanjye rero uyu munsi kigiye kwibanda ku ndwara zitandukanye duhuriyeho twese ku isi muri rusange dufite rero umuti ufasha abantu bafite indwara ya diyabete diyabete iri ubona yazengereje abantu ikaba yarababujije amahoro ikaba yarababujije amashyi ikaba yarababujije umudiho ibyishimo bikaba byaragiye ibyishimo mu miryango bikaba byarahashize kubera indwara za diyabete mbafitiye igisubizo dufite umuti wa diyabete uyikoraho kabisa diyabete igacogora ikajya yaceba niko bavuga mu kinyarwanda dufite umuti mwiza rero ntabwo ari imiti y'ibyatsi ntabwo ari imisoromano yego iba yaravuye nyine mu byatsi iba yaravuye mu byaremwe imana yashyize ku isi ariko iba yaratunganyijwe neza igacishwa muri laboratwari n'ibinini biravura rero diyabete 100% ntabwo ari diyabete rero gusa n'abafite umuvuduko w'amaraso abafite iperitasiyo nabo tubafitiye imiti aho umuvuduko waba ugeze hose turabanza tukagupima dufite ibyuma bipima byabugenewe tukareba aho diyabete yawe igeze hanyuma tukaguha imiti cyakora tukabategeka n'amarejime hari amarejime hari ibyo kurya umuntu afata kugira ngo nyine bikomeze bisayidire umubiri tubafitiye rero n'imiti y'igifu abantu bazengerejwe n'igifu abanyeshuri bakiva ku mashuri abantu bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye bagahita barwara igifu ntukangwe ngo ukimaranye imyaka 20 ukimaranye imyaka 15 icyo nacyo umva tugikoraho rikaka umugani w'abubu dufite imiti rero myiza ivura igifu dufite imiti myiza ivura imitsi abantu imitsi yazengereje dufite imiti myiza cyane ihita ikora ku mitsi ibintu bikagenda neza tubafitiye imiti ivura umugongo ni mutugane dukorera hariya muri tedemiri mutugane rwose tubahereza imiti yacu iravura imiti yacu irizewe imiti yacu ikorerwa mu laboratwari hasobanutse
nimutugane rero tubafashe. Abantu bafite ikibazo cy'umwijima, myijima itandukanye, murabizi kigiramo kwabiri. Mu rundi rurimi bamwe baravuga ngo ni hepatite B cyangwa se hepatite C. Iyo miti yose rero turayibafitiye. Mutugane tubafashe, mubashe kugira ubuzima buzima buzira umuze. Tubafitiye rero n'imiti nanone myiza cyane ifasha abantu bagize ingorane zo guhura n'ubwandu bwa sida. Tubafitiye imiti yongera abasirikare, tubafitiye imiti ibafasha gukomeza kugira uruhu rwiza, tubafitiye imiti ibafasha gukomeza kugubwa neza muri sosiyete yo ku isi hose. Nanone kandi tubafitiye ibyitwa inyunganiramirire ku badamu batwite. Inyunganiramirire ku badamu batwite, inyunganiramirire ku bana bakiri batoya, ibyo byose ni mutugane tubafashe, ni karibu tubahaye ikaze. Iyo rero umuntu afite izo ndwara zitandukanye, iyo umuntu afite izo ndwara zinyuranye, nagarutse ku badamu n'abakobwa, iyo umuntu afite izo ndwara zagiye zikababaza umubiri we, zagiye zikamushengabaza, icyo kinyarwanda ni nkivuga sinzi ko benshi muri bukimenye, gushengabara k'umubiri ni ukubabara cyane k'umubiri, umubiri abasirikare bakajya ku rwego rwo hasi, umuntu akageraho atakigira ibyishimo, umuntu akageraho atakigira umunezero, umuntu akageraho atakigira ikintu kimushimisha, ibintu byose byaramubihiye. Iyo ibintu byose byakubihiye ku bw'izo ndwara nyinshi zitandukanye zinjiriye umubiri wawe, nyamuneka yaba umudamu mu buriri ntago bigenda neza, amazi wayagira gute? Warishwe na diabete yarakuzahaje utakibasha no kureba. Ingaruka za diabete ni nyinshi. Diabete iraza ikajya mu maso, igatera ubuhumyi. Ingaruka za diabete iraza ikajya ku muntu, agatangira kugenda ava mu inzara. Ingaruka za diabete ziraza zikajya ku muntu, agatangira kujya abyimbaga n'ibirenge, abyimba amaguru, abyimba amano, ndetse hari naho namano agira atya agaturika. Inori kifata rigaturika nta kindi kibazo, izo zose ni ingaruka zigenda zigera ku mibiri y'abantu. Rero iyo umeze gutyo nta byishimo wabasha kugira mu buriri, nta munezero, mbese haba hasigaye ubwihebe gusa, urumva no mu buriri ntago byagenda neza. Ariko nimuze tubafashe, tubahe iyo miti mukire, mwongere mumere neza, tubahe imiti yongera abasirikare, tubahe imiti yongera imisemburo, hanyuma imibiri yanyu yongere ikore neza, ibintu byose bigende neza mu buriri, ibintu byose bigende neza, amazi aboneke ku bagabo, babone imbaraga, bongere batera akabariro neza, ibintu bibashe kugenda neza. Tubashe kwiyubakira ingo nziza z'amahoro, tubashe kwiyubakira ingo nziza z'umugisha. Erega nyamuneka ndababwiza ukuri, buriya kugira ubutunzi, kugira amafaranga, hari aho bigarukira. Hari icyo amafaranga adakora, ntago amafaranga agura amahoro. Ndababwiza ukuri, ushobora kuyagura umutekano uti guti. Ushobora gushaka umusekirite akajya arara ku rupangu rwawe akakurarira, uko ni ukugura umutekano. Ushobora gushaka abasirikare bakagota urugo rwawe bakakurarira, uko ni ukugura umutekano. Ariko nta hantu na hamwe bagurira amahoro uretse kugira ubuzima buzima. Amahoro wari wambonera isoko bayaguriramo ntibibaho. Amahoro aba mu mubiri w'umuntu, aba mu buzima bw'umuntu, iyo ayafite arayagendana, iyo ayafite kabisa uramureba arayasekera, iyo ayafite no mu nzira iyo agenda uramubona ukabimenya. Ni ukuvuga ngo rero ingo nziza ni zirimo amahoro, ingo nziza ni zirimo umutekano, ingo nziza ni zirimo ibyishimo. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Mwakoze kunkurikira, mwakoze gutega amatwi ibiganiro byanjye, kanda subscribe,
ukande like ukore share usharinge bagenzi bawe mwagize neza kubana nanjye naho ubutaha nakagaruka bye bye Imani barindi.